Oh yes, reka dutangire naho twari tumaze kuba twasoreza. Ubwo Mr. Lu yari arimo aravuga ati: "Wowe uraje umbone mu kanya gatoya, ntabwo biri butinde kuba wagaragara hagati n'uwo nguwo. Mwese uko muri kumwe ndaza kuba nabashwanyaguza, ariko mbiseguraho gatoya, ndumva uducurane twanyishe, ahubwo ntaza kuba nakitsamura mugira ngo ndimo ndavuga Igishinwa, ni utugiripe." Ubwo baratwereka ngo mu gitondo cya kare umugabo baje kuba bamubyutse, ati: "Chérie, wabyutse? Honey, yewe honey we, byuka, byuka, ngwino ujye kuba wahindura imyenda, none nurangiza ube wafata ibyo kurya." Ubwo umugabo nyine ariryamiye, ariko yaberetse ko atareba. Umugore nawe akaza amubwira ati: "Byuka ujye kurya ibyahiye." Umugabo nawe akigira impumyi neza neza neza, ukagira koko ngo ni impumyi, kandi umugabo arareba, nereba ni maremare. Ubwo nuko nguko bamuzaniye imyenda ngo abe yajya kurya, niba ari ibya nijoro, niba ari ibya nimugoroba, nako niba ari ibya nijoro, niba ari ibyo ku mu gitondo, turaba twabimenya, ntabwo mbizi. Ariko barimo baramubyutsa ngo ajye kuba yarya. Aho ngaho ifunguro rirateguye, ariko reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Nusanga utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, byaba byiza ukoze ku cyitwa like." Ubwo umugabo ni uko nguko bamuzanye gake gake ngo ajye kuba yarya, ariko yitegereje dore cya kigabo nacyo kiba cyicaye ku meza nk'umwami, igitegereje nacyo kuba cyarya. Ubwo undi nawe agatangira kuba yavuga ati: "Ni ibi ngibi baba barimo barankora, n'umugabo ntabwo yigeze agenda." Ubwo nyine yari azi ngo yagiye. Undi akavuga ati: "Ese ubu barimo aratekereza iki? Ubu ni icyo barimo aratekereza ubu ngubu, kandi azi ngo ntabwo ndeba?" Agufata umuryango agafungurira uno mugabo akinjira mu nzu. Ibi ni ibiki aba arimo aratekereza? Abikora gute? Ashingiye ku ki? Ubwo umugore we nawe akamubwira ati: "Chéri, komeza ugende, tugende ujye kuba warya." Ariko nawe akamwereka ko atarimo arareba, kandi umugabo arareba ni mu ryerye. Ubwo ni uko nguko akamubwira ati: "Chéri, icara aho ngaho, icara aho ngaho, ibintu biraza kuba byamera neza, iyicarira aho, iyicarira aho." Ariko umugabo nyine akamwereka ko nta kintu na kimwe arimo aramenya ko uyu mugabo ari hano. Umugabo nawe yiyicariye aho ngaho, waza umubaza iki ko yinjiye mu rugo rw'umugabo? Hano haba abagabo babiri mu nzu, ariko undi mugabo azi ko nyine undi atabizi, kandi undi arabizi, arareba. Ubwo ni uko nguko undi nawe yaravuze ati: "Se ibi bintu ndimo ndabona koko ni ibya nyabyo, cyangwa ndimo ndibeshya? Ibi ngibi ntabwo ari ibya nyabyo." Ubwo abandi baricaye aho ngaho, umugore we yicaranye na wa mugabo w'umwinjira, ariko Mr. Lu nawe akabibona aho ngaho byose, arimo arabyitegereza. Waza umushidikanyaho kuki ko atari impumyi kandi ari impumyi? Ubwo ni uko nguko yabitegerezaga, akareba ukuntu bose begeranye, ibirenge babikubitanye, barimo barikinira utuntu aho munsi y'ameza, byose akabyitegereza. Idore umujinya, idore icyo bita umujinya, ngo umugabo uramurya akaribwa n'icyitwa umujinya. Ubwo cya kigabo kikitegereza, kikitegereza, ati: "Mbega kwinjira mu rugo!" Ubwo we ariko wa mugore nyine arabona ko harimo akantu k'urukundo, yajya kuba yamuhereza inyama, amubwira ati: "Chéri, akira, afungura umunwa mbe nagutamika, nkugaburire kuri iri funguro." Ariko wa mugabo yabyitegereza ukuntu umugore arimo aramuhereza keya, akamubwira ati: "Wowe uri mu biki? Garuka, garuka, urimo uragerageza kuba wakora ibiki?" Ubwo kigatangira kuba cyamukanda, kimubwira ati: "Umuti wanyu, ariko bite byawe? Umuti uri hehe? Ko abakobwa b'Abarundi mugira umuti, uwo niwe muti ushaka kuba wahereza iyo mpumyi?" Ubwo nyine agatangira kuba yamubwira ati: "Reka, reka, wikora ikosa, wikora ikosa, uwo nguwo uramugaburira gute? Ibyo ni ibiki?" Ubwo umugore nawe wari ugiye kuba yamugaburira agafata ya nyama yari agiye kuba yamuhereza, agahita ayishyira hasi, kandi yari agiye kuba yayimutamika, ariko umugabo nawe akerekana ko nta kureba. Ubwo umugabo agatangira kuba yamukanda, ariko akamubwira ati: "Ese urimo uragira ngo tubikorere impande yaru? Waretse rwose tukaza kuba twabikora mu kindi gihe kitari iki ngiki. Hano hantu kubona atari heza, ibi bintu ntabwo rwose byakagombye kuba byakorerwa aha ngaha." Ubwo umugabo nawe agatangira kuba yabyumva, amubwira ati: "Ahubwo nyegera, ni iki kitagomba kuba cyakorerwa aha?" Ubwo agatangira kuba yamwiyegereza, amubwira ati: "Nyegera, nyegera, umare ibicuro, gake gakeya, tugire ibyo tubara." Ariko umugabo akamubwira ati: "Se wowe urimo urakeka ko uriya arimo aratwumva? Nako urimo urakeka ko arimo aratwumva?" Ubwo nyine akamubwira ati: "Ntabwo arimo aratwumva, ikirenzeho nta nubwo arimo aranatureba." Ubwo umugabo akamubwira ati: "Wandetse." Nako umugore akamubwira ati: "Wandetse." Umugabo akamubwira ati: "Ngomba kuba nabikora, kandi nubwo ari impande yacu, ariko ntabwo arimo arabyumva. Wowe urakeka se ko bino bintu bitarimo biranshimisha? Njyewe ibi bintu birimo biranshimisha, reka dukomeze twikorere." Dore umugabo umujinya afite hano, yakujomba tuno duti barisha, akajya kukurega, nako ukajya kumurega. Ikirenzeho se uyu nguyu ko atari atanareba, waza umubaza icyo? Umugore akagumya amubwira ati: "Wakitwaye gutyo, ibi bintu urimo urashaka kuba wakora ntabwo ari byo. Reka ngiye nkwemerere tuze kuba twabikora mu kindi gihe, ariko bitari ubu ngubu. Siko bimeze se? Reka tuze kuba twabikora mu kindi gihe kitari iki ngiki." Undi ati: "Yego, nta kibazo, ariko umenye ko rino joro nyine ugomba kuba wantegereza. Si byo se? Ugomba kuba wantegereza nijoro, tukaza kuba twagira ibintu tubara. Si byo se nyine? Ntabwo urimo urumva ko ndimo ndashaka umuti?" Umugabo nyine yaremeye ngo uno mugore bataza kuba bari bakiraburiza, uno mugabo akamenya ko hano harimo undi mugabo, kandi n'ubundi arabizi ko hano hicayemo ikigabo ikirimo kiragenda kimuhohotera umugore we. Ubwo umugore nawe agatangira kuba yakirira, avuga ati: "Gake gake, pole pole, gake gake, waza ubabaza iki iko bibereye mu byabo?" Ubwo umugabo byose arimo arabyitegereza, agatangira kuba yakirira, nta miyaga, nta gushyiramo imiyaga. Ubwo umugore agatangira kuba yamuhereza keya, pole pole, gake gake. Ariko umugabo nyine, kugira ngo umenye ko abantu bakomeye, reba kwihangana umugore wawe bakamukora bino bintu ari impande yawe, ukuntu bino bintu biba bihambaye, bikomeye cyane, biremereye. Umugore nawe agatangira kuba yakibaraguza ati: "Chéri, chéri wanjye, umeze gute? Urimo uritegura ute se? Ni anniversaire yawe ejo izaba, urimo urayitegura gute?" Ubwo ejo nyine afite anniversaire azaba yakitabira. Umugore we nawe akamubwira ati: "Ariko ndakeka ko ibintu byose bimeze neza. Siko bimeze se, chéri wanjye? Nizere ko ibintu byose bimeze neza." N'umugabo akamubwira ati: "Bimeze neza, nta kibazo na kimwe gihari. Ahubwo niba hari ikintu ushaka kuba wambwira, wakimbwira, nkaba nakimenya mbere y'uko anniversaire yanjye iba yaba, wambwira, nta kintu bitwaye, mbwira." Undi nawe akamubwira ati: "Mbere y'uko ngenda nyine," uyu nguyu umugabo nyine arimo aratekereza ati: "Mbere y'uko ngenda," uwo ni umugabo urimo urabitekereza, ati: "Mbere y'uko ngenda ngomba kuba namubwira, mbere y'uko ngenda ntari nanamusezeraho, ibi ngibi ngomba kuba nabikora mu gihe anniversaire yanjye iraza kuba yabaye." Umugabo ukamenya ko afite imigabo n'imigambi yo kuba yava muri runo rugo. Ubwo ni uko nguko umugore yaje amubwira ati: "Chéri, uze kuba wakibuka uyu munsi ntago anniversaire yawe ari bwiri bube, izaba ejo. Ese ko bimeze se? Kandi noneho igitangaje, tuzaba turimo turanaserebura igihe tuzaba tumaze turimo turabana, imyaka 3 izaba yuzuye." Undi akavuga ati: "Nta kibazo, ndimo ndabyibuka." Ubwo agatangira kuba yamubwira ati: "Ubwo ngubwo nibyo turi bubanze kwizihiza, igihe tumaze tubana. Anniversaire nayo tuzayipangira urundi ruhande cyangwa se ikindi gihe aribwo tuzaba twayikora. Ese ko bimeze se, chéri?" Ariko umusore nyine agatangira kuba yavuga ati: "Ruwo urimo urangambanira cyangwa se unca inyuma nkaho ntabizi. Nanjye ibi ngibi ndagumya nitware gutya, ntabwo ndi buze kuba natuma uri buze kuba wamenya ko ndimo ndareba n'ukuntu urimo uritwara n'akajwi karyoshye, nkaho ntabizi ibintu urimo witwara nk'umuntu w'agaciro cyangwa se umuntu ushimishije, washimishijwe n'ibi bintu, kandi se byahehe?" Ubwo baratwereka nyine aho bari bateguye anniversaire iyo kuba imyaka nyine bamaze ngo barimo barabana, niyo baje kuba baserebura. Ubwo ni imyaka 3 yari ishize barimo biribanira gake gake, pole pole. Ubwo ibirori aho ngaho byahumuye n'abantu, ukamenya ko batangiye kuba bakitabira ibirori aho ngaho byahumuye, abantu bahageze ati: "Bano bamaze imyaka 3 barimo barabana n'iriya mpumyi se? Ariko abantu barihangana we, imyaka 3 bana n'impumyi." Ubwo abo ngabo bari aho bose baritegereje, bakomye amashyi ati: "Baraje, baraje, mukoma amashyi, mukoma amashyi." Ubwo nyine reka tubasobanureho gatoya. Ubwo ba nyine ukuntu bimeze, barimo baramwifuriza anniversaire, ariko siyo bagiye kuba baserebura. Ikintu bagiye kuba baserebura ni imyaka 3 bamaze babana, ariko ku munsi wiwe wa anniversaire byose byabereye rimwe, ngo anniversaire yiwe bazayifetera ikindi gihe. Rero barimo baramubwira ati: "Koko bino bintu biradushimishije, kuba umugore wawe yateguye ikintu nka kino icyo kuba wakifuriza igihe mumaze mubana na anniversaire, ariko nubwo anniversaire yo tutari buyifete uyu munsi, turabyishimiye cyane." Ubwo umugabo bagatangira kuba bamubwira ati: "Chérie, ni ukuri ugira isabukuru nziza, ndabyishimiye, niyo mpamvu natumiye abavandimwe bawe ndetse n'umuryango wawe bose n'inshuti zawe, kandi urabona ko ibintu byose babyishimiye, nubwo utarimo urabibona ariko uri kubyumva ko ibirori byose bihambaye." Ubwo aho hari keke, ibintu byose byo kunywa birahabaye. Waza ubaza icyo? Ubwo umugabo nyine we arimo aritegereza, agatangira kuba yavuga ati: "Ntabwo nkunda iroze, kandi nawe arabizi, none nibyo yadekoye ahangaha. Ndimo ndibaza impamvu bino bintu yabikoze kandi ndakunda amabara y'iroza." Ubwo ni umugabo nyine urimo urabivuga, agatangira kuba yakibaza ati: "Haha, nabikoraho iki? Nabigenza ute?" Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Mfite ubwoba, mfite ubwoba, kubana n'umuntu mbeshya gutya muri buno buryo, ndumva mfite ubwoba." Ubwo umugabo nyine nicyo kintu arimo aratekereza, ati ngo afite ubwoba. Noneho igitangaje, umugore we yateguye amaroza, kandi we nta n'ubwo ayakunda. Dore wa mugabo w'umwinjira nuko yaje akoma mu mashyi, aza akoma mu mashyi gake gakeya. Wakibaza ngo impamvu, kandi hano hari abandi bantu batashye kino kirori bose bahuzuye, ariko yaje yikomera mu mashyi. Waza umubaza iki, iko yinjiriye mu rugo rw'impumyi gake gakeya, yaje utyo. Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Mr Ru." Ubwo agatangira kuba yakikururira umugore we, amubwira ati: "Nyegera, ariko ubu urimo urazuyaza mu biki? Wajya unyegera gake gakeya tugira utuntu tubara we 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 we." Ubwo umugabo ariko byose arimo arabireba, bazi ko ari impumyi, agatangira kuba yamubwira ati: "Isabukuru nziza, isabukuru nziza." Ubwo umugore ariko akitegereza kino kigabo kimeze nk'ikintu kituzuye, agatangira kuba yamubwira ati: "Banyita Hawo, kandi ndakeka ko ushobora kuba warumvishije umugore wawe arimo aramvugaho, kuko turakorana, siko bimeze se?" Ubwo nyine umugabo agatangira kuba yabwira umugore ati: "Ntugire ikibazo, nta na kintu na kimwe arimo arareba, ni impumyi." Ubwo n'abandi bagatangira ati: "Muceceke ataza kuba yabyumva, ntihagire umuntu n'umwe uza kuba yavuga, bikorera ibyabo." Ubwo ukamenya ko bano bantu bose bari aha ari ku isiri ry'uno mugore n'uno mugabo, babiziranyeho nyine, nta jwi bashaka ko risohoka ry'uriya mugabo wibereye mu kabyizi kiwe. Ubwo umugabo umujinya wamwishe, wamwishe kubona umugore we barimo barakinira hano ahangaha imbere ye, arimo arabyitegereza, agatangira ati: "Chérie, ariko nyegera, urimo urigira ibiki? Ibyo bintu urizi ko wabihanirwa n'amategeko, kunyibasira ukampunga bene kano kageni? Inyegera, amategeko ataza kuba yagukurikirana bakagufunga." Ubwo abandi nabo ni uko barimo baritegereza ibirimo birabera ahangaha, ariko nyine icyo twamenya ko ni uko ari ku isiri ryabo, gake gake utuntu twabo ni ku murongo, barimo barabimenya ibirimo birabera ahangaha, nta kintu bavuga. Bavuga iki se? Ariko umugabo dore umujinya ngo uramurya. Abandi bagatangira ati: "Reka nifatire videwo, ngewe nicyo kintu nshoboye, reka nifatire videwo." Ubwo umugabo w'umwinjira arimo arakwega umugore gake gake, agatangira kuba yamubwira ati: "Chérie, chérie we, ngwino duserebure hano anniversaire yawe, ngwino tujye kuba twareba iriya keke irimo hariya, tuyifungure turi kumwe, siko bimeze se chérie, siko bimeze?" Ubwo nyine undebere nawe, undi akamubwira ati: "Nta kibazo, igenda uyifungure, ntacyo bitwaye, genda uyifungure." Umugabo ariko umujinya wamwishe, umugore ntiyabitinzeho, aravuga ati: "Eee, ibyo se bitwaye iki?" Ariko cya kigabo kikamubwira ati: "Hute shawo, mureke yidutinza, genda uyifungurire, widutinza, widutinza wowe." Ubwo umugore nawe nuko nguko yaje yihuta cyane. Ubwo uwo ni Ruwo, yaje kuba yafungura gake gake ya keke y'umugabo bamuteguriye kuri anniversaire ye. Ariko niba murimo murareba, dore ikintu gitangaje, wenda bishobora kuba muri biri mu rurimi mutarimo murasobanukirwa, ariko ikintu gitangaje, dore amazina ariho ni ay'uno mugore, uno mugore w'uyu mugabo, niyo mazina yibereye kuri keke. Kandi uwagize anniversaire, dore n'uwo mugabo uhagaze aho ngaho w'impumyi, cyangwa se uyu bazi ko ari impumyi, ariko amazina ariho ni ay'uyu Ruwo, niyo yanditse kuri keke. Dore umugabo wabikoze arimo arisekera, aseka avuga ati: "Ngewe mwaza mumbaza iki, eko ibyanjye biba biteguye?" Ubwo n'abari aho bose barabibonye, birabatungura, bose barabibonye, ati: "Ye, ibi bintu se koko ni ibya nyabyo cyangwa ndimo ndarota?" Ubwo n'umugabo nawe agatangira kuba yavuga ati: "Si ibi bintu ni ukubera iki hano ndimo ndabonaho amazina abiri, Hawo ndetse na Ruwo?" Ubwo nyine ukamenya ko hariya bashyizeho amazina abiri kuri iriya keke, bagatangira kuba bavuga ati: "Si iki kirori cyari icyabo cyangwa cyari icyanjye? Munyihanganiye, nari mvuze izina rimwe, none ahubwo hariho amazina abiri ya bano bahanya uko ari babiri, bose amazina yabo niyo ariho." Ubwo bagatangira ati: "Chérie." Wambonye ukuntu ntegura se? Ikirori kiwe turimo turakienjoyinga ubwacu. Ubwo umugabo ariko bikamurya. Ubwo cya kigabo kigatangira kuba cyamubwira ati: "N'ubundi ntabwo ari buze kuba yabimenya, ahubwo ikindi kintu uza kuba wakenera wambwira nkaguhereza. Uri kubona ibyishimo se ntarimo ndagenda mbiguhata, chérie? Yego, hari ikindi kintu ukeneye nonaha mbe nakiguhereza?" Idore umugabo umujinya ukuntu urimo uramurya. Abari aho ngaho se bakora iki nabo, usibye kuba bagendera mu kigare, nabo bakavuga ati: "Koko bino bintu ni byiza." Ariko nta muntu wabyishimiye muri bantu bari aha ngaha bose. Kubona uwari wateguriwe anniversaire, aho kwandikaho izina ryiwe, abamuteguriye nibo banditseho amazina yabo, ukamenya ko ibintu bigeze kure. Kandi ngo ni umugore we. Ubwo umugore we nawe agatangira kuba yamucanganyikisha, amubwira ati: "Chérie, noneho twegere imbere, tube twakata gatoya. Ese ko chérie, ngwino tugende dukateho gatoya, ewe wanazimya buji. Ese ibyo, chérie wanjye? Ngwino rwose wegere imbere. Kandi ndakeka ko bino bintu biraza kuba ari byiza." Ariko dore umugabo umujinya yifitiye, yampaye inka, yanaguhekenya, agacira uduherena n'udukweto, imisatsi akaba ari byo ari bucire umugore. Dore ngo aramusoma. Ariko umugabo umuntu ukomeye cyane, ku buryo yihanganira bino bintu byose birimo biramubaho. Ariko cya kigabo kigatangira atari ko ngubu urimo uramuhereza keya gute? Njyewe ndi hano, urimo uramuhereza keya gute? Ko ngiye ndi hano? Ubwo umugabo dore gupfiramo, iki nicyo bita kuba wapfiramo imbere. Ubwo bagatangira ati: "Chérie, tube twigendeye, twigendere, kino tukireke." Dore umugabo ngo arabona bagiye, agafungura amaso, abandi dore bamutaye aho. Ariko n'abavumbye bose barimo baribaza ati: "Bino bintu koko ni ibiki? Banza urebe ibintu birimo birabera ahangaha." Umugabo akareba abandi bo bigiriye mu gikorwa, ariko nabo barabikunda bagakabya. Uriya muti w'Abarundi ibanza ufite ibanga, barabikunda bagakabya nabo, ni buri kanya buri kanya. Ubwo nawe yahise avuga ati: "Yemwe mwese muri hano, mureke tube twarya. Ngiye kuba nafata telefoni, cyangwa se ngiye kuba najya kuri telefoni. Nta kibazo, mwebwe mwirire cake, reka mbe nakigira kuri telefoni, nta kibazo." Ariko umugabo afite umujinya, agahinda, intimba, birababaje mwa bantu mwe. Abandi nabo baravuze ati: "Tuyirye, bitwaye iki se twebwe ko n'ubundi tutayiguze?" Ariko ikintu cyabumije ni ukubona amazina ya bariya bahanyi uko ari babiri bose ariyo ari kuri cake, kandi ikirori cyari iki uriya mugabo ru. Ubwo baje mu cyumba, batangira ko bavuga ati: "Twikorere ibyacu. Ese ko ufite ubwoba, ntabwo urimo uranyizera?" Ariko umugore yatangiye kuba yamubwira ati: "Kubera iki wafashe amazina yiwe ntaba ariyo ushyira kuri cake, ahubwo ugashyiraho ayacu? Ni ukubera iki? Nubwo atareba, basi ntabwo umuntu yakamushimishije nubwo atareba. Ibi bintu wakoze ni ibiki? Ntuzongere kuba wakora bino bintu ikindi gihe." Undi akamubwira ati: "Ariko kubera icyo ufite ubwoba? Ubwoba ufite ni ubw'iki? Ufite ubwoba bw'icyo? Uriya ntareba, ntago areba uriya. Wereka twikorera ibyacu, impereza ku muti w'Umurundi, gake gakeya ku muti w'Abarundi, tubanze turebe ukuntu uvura." Undi agatangira kuba yamubwira ati: "Si Ruwo ufite ubwoba?" Ati: "Se basi wizera ko uriya mugabo w'impumyi aba arimo arareba cyangwa se aba arimo arumva? Reka reka, ubwo reka mbe nakubwira, reka twipangire twikorere mariage. Siko bimeze se? Kuko uriya n'ubundi nta kintu yagufasha habe na gitoya pe, uriya nta kintu na kimwe yagufasha. Reka twipangire mariage. Njye nshaka kuba nakugira uwanjye gusa, nta mpamvu yo kugusangira n'iriya mpumyi. Si byo, rukundo rwanjye? Ni uba utavuga, ariko hoya, sibyo, siko bimeze se? Njye nshaka kuba nakugira uwanjye gusa, ntumbwire hoya. Ndagukunda, ndagukunda cyane, bébé." Ariko umugore agatangira kuba yavuga ati mu mutima, ariko nyine arimo aratekereza ati: "Ngiye nkunda Ruwo." Akamubwira ati: "Ngiye mpereza igihe, ndaza kuba nabitekerezaho, ndakubwira." Undi akavuga ati: "Bitwaye iki? Icya mbere ni uko uza kumpereza igisubizo cyiza, ntacyo bitwaye, reka twikomereze." Gake gake umugore bakamubwira ati: "Ngaho umuti w'Abarundi bawutanga baryamye, reka mbe nakuramo utwenda, nanjye mbe nawufata. Ntabwo nawufata mpagaze, gake gake, reka tubikore turyamye." Tayari ukabona ko imyenda, amarinete se kayakuyemo, buno arabareba we? Cyangwa nabwo gufata umuti ntabwo bisaba kureba? Ntabwo mbizi ngewe. Ubwo ni uko nguko yise atangira kuba yajya hejuru, umugore nawe akamwitegereza, agaseka, amubwira ati: "Ngwino ubanze ufateho, gake gake, pole pole." Ariko umugabo nyine yifitiye icyitwa ishyushyu n'ifemba. Ubwo agatangira kuba yakurira umugore, umugore nawe yatwawe gake gake. Waza umubaza iki? Umugabo byose arimo arabyitegereza, ariko Mana yanjye, icyitwa igitangaza kiragwira, igitangaza cyo kiragwira. Ubwo nuko nguko yavuze ati: "Nta kindi kintu nakora usibye kuba nakifatira amashusho, basi bino bintu nkazabishyira ku karubanda mu gihe bino bintu byaba bibaye." Ubwo nuko nguko yatangiye kuba yakifatira amashusho, abandi bo bibereye mu byabo. Waza ubabaza iki ko umuti w'Abarundi cyangwa se umuti w'Umurundi bawufata kuriya gake gake? Ubwo nuko umugabo nawe akimara kuba yabona ibyo byose, yahise asubizaho urugi arigendera. Ariko mba nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe." Usanze utarekoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video wayibonye. Iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like. Ubwo umugabo nuko nguko yasohotse aho ngaho n'ibitabo, ntumbaze ngo ni ibiki, abandi bo bagiye mu cyumba. Ubwo nuko nguko yagarutse, abandi batazi ukuntu ino bidi yapanzwe cyangwa se kino kirori cyapanzwe. Ubwo barariye, bararya, bararya, bariyongeza. Icyakurikiyeho ni ukwirukanka bakitahira. Waza ubabaza iki? Waza ubabwira iki ko batazi ukuntu byaguzwe? Noneho ikintu kikubwira, abantu babarengwe babirwaniramo, babirwaniramo. Dore umugabo nuko nguko yatangiye kuba yagira gake gake agashyira utuntu ku murongo. Umugore nuko yavuye mu byiwe, aje asanga umugabo we arahatangira kuba yavuga ati: "Se abandi bagiye? None se chéri, wari ukiri ahangaha, ntabwo wigeze ugenda?" Afite utubazo nyine tw'amafuti, akamubaza ati: "Se wagumye aha wenyine? Wagumye ahangaha wenyine, chéri?" Akamubwira ati: "Rwose nari nzi ko ndi buze kuba wantegereza tugakatana cake, none byarangiye uyiririye, undebere rwose." Umugore akamubwira ati: "Nagutengushye, unyihanganire, ariko unyihanganire, nari mfite ubwoba, nari mfite ubwoba." Undi nawe akamubwira ati: "Oya, nta mpamvu, nta mpamvu ya byose, nta n'impamvu yo kuba wanyireguraho. Icya mbere ni uko ibyo wari wagiyemo ari ibya nyabyo cyangwa se byari bikwiriye. Niba wari unafite ubwoba, ntacyo bitwaye rwose, ahubwo nizere ko wambaye wifubitse, utari mu muyaga, unyumvire nyine." Umugabo disi aba yitaye kuri uno mugore. Umugore nawe agatangira kuba yavuga ati: "Oya, nta kosa wowe ufite, nta kosa ufite, si nawe watumye ngenda, ahubwo hari akazi nari ngiyemo kuba nakurikirana, bampamagaye ku kazi, unyihanganire kuba nari nagiye." Ubwo ariko agatangira kuba yakitegereza impande n'impande, akitegereza, akitegereza. Ubwo nyine azi ngo n'umugabo yari akiri ahangaha, kandi se byahehe ko we yari yigendeye? Ubwo akiri aho ngaho, kuri telefoni bahise bamuhamagara vuba vuba. Ntumbaze ngo ninde umuhamagaye. Yahise yihuta cyane, ahita akwepa umugabo we, agenda utya. Umugabo byose arimo arabyitegereza, avuga ati: "Haha, ubwo ukeke ko ntaketse ibyo urimo urahunga." Uwo ni umugabo nyine urimo urabitekereza. Umugore nawe yahise ajya kuri telefoni, ahita atangira kuba yamubwira ati: "Se chéri, uri hehe? Uri kumwe na ya mpumyi se?" Ubwo nyine arimo aramubaza ati: "Ruwo, uri hehe? Uri kumwe na ya mpumyi?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Se ufite ikihe kibazo? Turi kumwe. None se ni ikihe kibazo cyabaye? Njye ndi kumwe na Ru, ni ikihe kibazo ufite? Kandi yari anantegereje, nasanze yantegereje, ari hano mu rugo. Ni ikihe kibazo ufite?" Ubwo undi nawe akamubwira ati: "Se ko nshaka ko uza kuba waza kundeba, hari icyo bitwaye?" Rumvishije mfite ikibazo, ni ukuri narwaye, ndwariye kwa muganga. Waje kuba wandeba kuko mfite ikibazo gikomeye? Ntabwo uri buze se kuba basi wanyireberaho, ukanyitaho?" Umugore nyine wumva ukuntu barimo baramubwira, kandi nawe yaraje kuba yareba umugabo we, ariko yahise atangira kuba yamubwira ati: "Oya, nasezeranyije Ru ko ngomba kuzamarana uno munsi nawe. None se ubwo urumva ndamutse nje ibyo namusezeranyije bitaraba birangiye? Ntago ndi buze pe, ngiye kuba namwitaho." Ubwo undi akamubwira ati: "Nganyumvira, ugiye kwita ku muntu utareba, wakaje ukanyitaho ngenda arwaye, umuntu nk'uwo nguwo utazakira. Ibyo ni ibiki koko? Ibyo ni ibiki urimo uratekereza?" Ubwo ni wa mugabo birirwana, ariko ngo n'akanya gato yari agiye kuba yahereza uno mugabo ngo nakagenda akamuhereze. Undi yaravuze ati: "Sawa, nta kibazo, ntegereza, ngiye kuba naza, ntegereza." Ubwo umugore nuko nguko yahise ava kuri telefoni vuba vuba, avuga ati: "Se ubu koko ndagenda ute?" Ariko yaratekereje, aratekereza, nta kindi kintu yakoze usibye kuba yahindukira, avuga ati: "Reka nze mubeshyi, yabyanga ashingiye kuki? Yabyanga ahereyeho?" Ubwo nuko yaje atangira kuba yamubwira ati: "Chéri, Noneho nzi akabazo kihutirwa ku kazi, barampamagaye ngo hari ikintu kitarimo kiragenda neza, mfite kuba nagenda. Ubu ngiye kuba nagenda, kandi ugomba kuba wantegereza mu rugo ukantegereza, si byose kugeza ntashye, uze kuba wantegereza. Ubwo ariko agiye kuba yagenda, umugabo yaramubwiye ati: "Buretseho gatoya, iburetseho gato." Umugore yaravuze ati: "Iki ni iki kibaye? Habaye iki? Ni ikihe kibazo?" Undi aramubwira ati: "Hano hari document nifuza ko wansinyiraho. Hari icyo bitwaye se ko nshaka sinye yawe? Nsinyira haho." Umugore nawe yaravuze ati: "Bitwaye iki? Reka nze kuba nasinya, nta kibazo na gitoya kiri aha ngaha, reka nze mbe nasinya." Ubwo nuko nguko yahise afungura vuba vuba, habe no kuba yasoma, habe no kuba yasoma, yatangiye kuba yasinya. Ariko izi sinye ni za zindi nyine zabo utazazigana bakagufunga. Ubwo nuko nguko umugabo nyine arimo aramureba, akamwitegereza, akanamuseka bitewe n'ukuntu asinye. Ntumbaze ngo ni ibiki asinyiye, we yishimiye kuba yasinya. Undi ariko agatangira kuba yamubaza ati: "Se chérie, izi document hari ibintu waba waguze nsinyeho? Hari ibintu wari waguze?" Umugabo ariko nyine akabyumva ukuntu umugore we arimo aramubaza niba hari ibintu yaba yaguze, agahita amubwira ati: "Nta birenze ibyo, nta birenze, nta kirenze kiri aho ngaho." Ubwo undi aramubwira ati: "Nta kibazo, reka mbe nagenda, kandi usigare we neza, usigare neza bébé." Ubwo umugore nyine yagiye yirukanka cyane ngo agiye kuba yazimya sitasiyo. Umuti w'umurundi yahaye wa mugabo ntabwo wakoze, agiye kuba yasubirayo kuba yamuhereza undi amucagingi. Dore essence yarabuze, essence yarahenze. Niko yahise yirukanka avuga ati: "Reka nze nirukanke njye kuba natabara." Umugabo nawe yahise avuga ati: "Bye bye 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 ngona, bye bye bye." Yasezeye utyo, atangira kuba yavuga ati: "Luwo, bye bye." Ubwo ntumbaze ngo umugabo we cyangwa se uno mugabo yateze icyo umugore we yaba yasinyiye. Ubwo nyine dore ikintu yasinye ni ukuvuga ngo ni divorce. Ubwo yahise avuga ati: "Twebwe ntabwo tuzongera kuba twahura n'indi nshuro, ntibibaho, ntibishoboka, reka reka, ntabwo tuzongera kuba twahura n'indi nshuro." Uwo ni umugabo ubivuze avuga ati ntabwo bazongera kuba bahura n'indi nshuro, ntibibaho, ntibibaho, ni ikosa ridashoboka. Ubwo cya kigabo nacyo ni icyo ngaho aho kirwariye, gikeneye keya cyo. Ubundi se cyaje kwa muganga kumara iki? Iko kino kigabo ndimo ndacyanga we, ni ukubera iki? Ubwo cyatangiye kuba cyakikoroza. Umugore nawe nuko yaje yirukanka cyane avuga ati: "Chéri, bimeze gute? Bimeze gute?" Ubwo agatangira kuba yamubaza ati: "Bimeze gute?" Undi arimo arakorora, akorora cyane. Umugore yaje amubwira ati: "Se ufite umuriro?" Akamukoraho ngo yumve ko niba yaba afite n'umuriro. Ariko umugabo ikintu yaba arwaye ntagiketse, umuti ntabwo wakoze neza. Yahise atangira kuba yamubwira ati: "Se ko ndimo ndumva nta muriro ufite, kandi wanavugaga kuri telefone umeze neza, byaba bigenze gute? Kuri telefone numvaga umeze nkaho utarwaye, ibi bintu bimeze gute?" Umugabo agatangira ati: "Chérie, utangiye kuba wanshidikanyaho se? Ngewe ubu ngubu wamajije kuba wagenda, tukimara gutandukana mpita numva ntangiye gutengurwa. None ubu ngubu sinzi ukuntu umeze, ndimo ndatengurwa, ni ukuri bébé, ni ukuri ndumva ntazi ukuntu nanjye meze, ariko ndumva nishimye ubwo uhageze, basi nkaba ndimo ndakubona, ndumva meze neza. Umuriro utangiye kuba wagenda ukamuka, ntabwo ukirimo uranganza kubera uhageze." Undi akavuga ati: "Wowe uraza kuba wamera neza, ndabizi uraza kuba wamera neza, kandi na Ru arantegereje, rero ngomba kuba nagenda. Numvaga ari ibintu bikomeye, ngiye kuba nagenda, reka ngende." Ubwo Ru nawe yibereye aho ngaho, hari ibyo arimo arapanga. Wakibaza ngo ni ibiki, ariko tubonye aho ngaho hari ibintu umugore yasinye bya divorce. Dore ngo arafata amafoto ya cyagiye yabafotoye bibereye mu byabo barimo baratanga ku muti, agahita ayafata akayashyira mu mpapuro za divorce kugira ngo yereke umugore we ko byose yabibonye. Ubwo umugabo abonye ko umugore agiye kugenda, aramubwira ati: "Oya, none se ni ukubera iki buri kanya uhora umbwira Ru? Ibyo ni impamvu nyabaki? Buri kanya uhora umumbwira ibyo ngibi, ushaka iki? Igihe cyose tumarana ntabwo hashira akanya utarimo uramumbwira, umumbwira, umwumbwira. Bite byawe? Ushaka kuba wagera kuki koko? Ni ukubera icyo uhora umumbwira? Njye nta kintu na kimwe ndakora, ariko ukagumya ungereranya nawe. Ibi ni ibiki koko? Uba ungereranya na Ru, uba ushaka kuba wagera kuki? Ni ukubera iki?" Ubwo umugore nyine akabyumva, agatangira kuba yavuga ati: "Nta mpamvu, kubera ko nyine mwese mba ngomba kuba nabitaho." Reka mbe nagenda, ariko wowe utandukanye nawe, kuko uriya ni umugabo wanjye. Nyuma na nyuma urabizi neza ko uriya ari umugabo wanjye. Umenye ko mutandukanye kure cyane, uriya ni umugabo wanjye. Undi akabyumva ati: "Ye dore." Agatangira kuba yakigwingiza ati: "Mana yanjye, agakorora karanyishe, agakorora karanyishe." Agatangira kuba yakorora gake gake. Umugore byose akabireba, akabyitegereza. Tumeze neza se? Yewe, umeze neza hawe we? Ubwo atangira kuba yamubaza ati: "Se basi hari ikintu nakugurira ukaba warya? Hari ikintu ushaka kuba we wafungura?" Umugabo nawe aramwitegereza ati: "Aho ngaho ahubwo niho nashakaga kurasa ku ntego, ariko ngewe ikintu cyose wangurira nakirya, nta kibazo. Icyo wangurira cyose njye nakirya." Umukobwa nawe yarabyumvisha, aravuga ati: "Yeee, nta kibazo, butegereje ndaje mbe nagira ikintu mba nakugurira, siko bimeze se?" Umukobwa nyine yahise afata agasakoshi ke cyangwa se agasakama, ahita agenda ngo agiye kuba yamushakira ikintu ari bube yafungura. Ariko ukabona ko umugabo bino byose ari ibyo arimo arikoresha, ntago arwaye, ni ukugira ngo nyine umugore atabona umwanya cyangwa se adahereza umugabo w'umwanya ngo abe yamwita, ahubwo yasigaye aho ngaho arimo arigira gutyo, akigira gutyo. Ubwo umugore ni uko nguko yasohotse aho mu cyumba uriya mugabo arwariyemo. Ariko kuba yasohoka, yahise abona umuganga, atangira kuba yamubwira ati: "Dogiteri Zu, bimeze gute?" Ubwo ukamenya ko uzi. Undi nawe yahise amubwira ati: "Yewe," ati: "Ni wowe Tangi we?" Ubwo nyine bamwita Tangi, ntarya ni zawo ni antombaza ati po. Ubwo atangira kuba yamubwira ati: "Se yaba yongeye kuba yarwara amaso Ru nanone?" Ubwo nyine yamubajije niba Ru umugabo we yaba yongeye kuba yarwara amaso. Ariko undi yatangiye kuba yakibaza ati: "Se Dogiteri Zu, byaba bigenze gute? Gute? Urimo urashaka kuba wavuga iki? Ni icyo ushaka kuba wavuga cyangwa se ushaka kuba wagera ku ki ngo arongeye nanone? Si ibyo ngibyo ni ibiki?" Ubwo undi nyine akamubwira ati: "Se ni iki cyaba cyabaye? Umugabo wawe se ejo bundi, umunsi wabanjirije ejo, ntiyari ari aha ngaha, tumara kuba twacekinga amaso yiwe tugasanga rwose yemerewe kuba yareba cyangwa se nta kibazo na kimwe amaso yiwe afite, kandi yari anabyishimiye cyane ibyo ngibyo byabaye byose?" Umugore arabyumva ati: "Ngo iki?" Dore kuba yagira ubwoba kumva ayo makuru. Ubwo atangira kumubwira ati: "Se ntabwo yigeze abikubwira ko ejo yari yakize amaso?" Ubwo nyine Tange cyangwa se Zawo, no harya ni Zuwo, ntabwo ndyibuka izina ryiwe, hano barimo baramwita Tange. Ubwo yahise amubwira ati: "Se Mr Ru amaso yiwe ejo yari yakize, yabaye mu ryeryo?" Ubwo bagahita batumwereka aho ngaho, bamutwerekana ko idore ni uko nguko arimo aragenda gake gake. Dore ni uko nguko we yafashe umwanzuro wo kuba yakigendera, akahukana, agata urugo rwiwe akigendera. Umugore w'inkuru arimo arumva, ukamenya ko irimo iramutungura cyane, ibyaramucanze, atangira kuba yakibaza ati: "Ngo iki?" Ubwo nyine byose niko yatangiye kuba yakibuka umunsi wa mbere abasanga bari kumwe aha ngaha, agata urufunguzo, ibintu bimaze kuba byamurenga, bagahindukira nyine bakamwitegereza ari aho ngaho byamurenze, bakibaza ati: "Si uyu muntu biri mu biki?" Ubwo bakibuka n'umunsi baza nyine bagasomana aho ngaho, umugabo aza akamusoma, ukuntu nawe byahise bimutungura, nawe nk'aho abyumvishe cyangwa se yaba abibonye, agatangira kuba yakibuka umunsi arimo arabitegereza barimo baravuga: "Turiya ni impumyi, nta kintu na kimwe yatugira." Ubwo bakibuka n'umunsi icya gihe bandika amazina yabo kuri keke, ko byose yaba yarabibonye. Rero agatangira kuba yavuga: "Turiya impamvu nashyizeho izina ryawe ni uko uri wowe nyine nashakaga ko dushyiraho amazina yacu, ntubitinde." Ubwo umugore muganga yarabimubwiye, atangira kuba yavuga ati: "Ye, none se muganga Zu, mbwiza ukuri, mbwiza ukuri, ibyo bintu urimo uravuga koko byaba ari byo? Mbwira niba koko ibyo bintu ari ukuri. Ramuka umbwiye, ushaka kuba wavuga ko Ru ari ready kuba yareba amaso yiwe, yiteguye kuba yareba ibintu byose arimo arabireba?" Undi akamubwira ati: "Cyane. None se ntabwo yigeze abikubwira? Ntabwo yigeze abikubwira ahora iko yari yakize?" Ubwo umugore yarabyumvishije, aratungurwa, idore gukubitwa n'inkuba, idore ibintu ngo biramurenga, idore ngo aracanganyikirwa, ibintu byaramurenze. Aravuga ati: "Hoya, reka njye kuba namureba." Kandi tubonye umugabo nyine arimo arasohoka ameze nk'aho arimo aragenda. Undi akamubwira ati: "Yewe Tangi we, Tangi, Tangi we." Ubwo Tangi yarirukanse, arirukanka cyane. Ubwo ni uko nguko yakomeje yirukanka, agiye kuba yareba umugabo we ahantu yaba ari, ngo abanze acekinge neza niba koko umugabo we atareba cyangwa se areba. Abe yamenya amakuru yiwe y'umugabo yiwiwe ukuntu bimeze. Umugore ni uko nguko yirukanse, kandi umugabo we dore arimo arisohokera yigendera gake gake. Waza umubaza iki? Ubwo umugore nawe ni uko nguko yasohotse, ingabe agiye kureba aho yasize umugabo we, ngo abanze abe yamubaza amakuru y'ukuntu ibintu byose bimeze. Tayari inkubwira ati: "Reba neza niba warakoze kuri subscribe. Usanze utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, byaba byiza ukoze kuri like." Dore umugabo ngo arerekera pole pole, gake gake akagenda. Waza umubaza iki? Wamubaza iki ko yigendeye? Nuko nguko agiye, nta kibazo. Dore n'umugore nawe yaje yirukanka atarwiyambitse, ngo abe yaza kuba yareba koko niba ari buze kuba yabona umugabo we, abanze yimakingire sure cyangwa se arebe neza niba atarimo arareba umugore we. Yarirukanse, ibyo muganga amubwiye ntarimo arabyumva habe na gato. Yarirukanse avuga ati: "Se koko byaba ari byo? Yaba yarebye ku buryo yaba yararebye biriya bintu byose twari turimo turakora?" Dore ngo arirukanka, akirukanka, tayari akagenda. Ariko uno mugore nanjye sinamushyigikira. Umugabo nawe arahukanye, arigendera mu rwego rwo kuba yahereza umugore w'amahoro, ibintu byose bikaba munange, akigendera ngo umugore we akore ibintu ashaka, byose abifatire ku gihe, imiti yatangaga abe yayitangira ku gihe atamubangamiye. Dore umugore ngo araza yirukanka atarwiyambitse, ngo agiye kuba yareba umugabo we, abanza making sure koko niba areba cyangwa niba atareba umuganga, ibyo amubwiye niba byaba ari byo. Dore nuko nguko yirukanse aragenda. Ubwo nuko nguko yaje amubwira ati: "Ru, Ru we, yewe Ru." Ubwo nuko nguko yaje yirukanka, kandi Ru dore nuko arimo arisohokera. Waza umubaza iki? Ubwo Ru yahagaze aho ngaho, atangira kuba yakumva umugore ibintu arimo aramubwira, akamureba, akamwitegereza, agatangira ati: "Se ubu ntabwo arimo arareba we? Ntabwo arimo arareba?" Ubwo agatangira kuba yamuhungiza cyangwa se yakureba neba neza niba amaso yiwe atarimo arareba, akazunguza amaboko aho ngaho, akavuga ati: "Se ibi ko mbona bitarimo birakora? Reka mujombe intoki ndebe." Ubwo agatangira kuba yazana intoki, ariko umugabo reka reka, habe no kuba yabuja, reka reka, ibyo ngibyo ntabwo ari ibye, nta kubuja, nta kunyeganyega. Umugore nawe byaramucanze ati: "Ibi se birashoboka? Ibi bintu birashoboka ra?" Ubwo yabonye umugabo nyine, abona umugabo yisize insenda, habe no kuba yanyeganyega na gato. Byaramucanze, byaramurenze, atangira kuba yamubwira ati: "Chéri, none se amaso yawe, amaso yawe?" Undi nyine abura ibintu avuga, atangira kuba yarya indimi, akamubwira ati: "Ni ibiki birimo birajya mbere ku maso yawe? Waba wigeze kuba wabona ra?" Umugabo nawe yararebye ati: "Ngo njyewe se mbiheruka kera? None se n'ibi byaba bimeze gute ko mperuka kureba kera? Byaba byagenze gute?" Umugore arigarura, atangira kuba yagaruka mu murongo, kumva ko umugabo atarimo arareba, aramubwira ati: "Nta birenze, nta kirimo kirajya mbere be, nta kirimo kirajya mbere." Ubwo ariko agatangira kuba yakibaza ati: "Se zu ni ukubera iki yaba yambwiye ko amaso yiwe yaba yaragize yongeye kuba yakira? Ibi bintu byaba ari ibiki? Byaba bimeze gute se? None yaba ari impumyi kandi arimo aritwara nk'impumyi, atari impumyi? Ibi bintu se ko mbona bitarimo ndabyumva neza? Ibi bintu ariko ibyo ari byo byose ntabwo arimo arareba. Yaba yarambonanye se ndi kumwe na Hawo? Yaba yarambonye, yarabonanye, yarabonye ukuntu njye na Hawe tuba tumeze?" Ubwo Hawe ni wa mugabo babirirwa bakikirana, baherezanya imiti y'u Burundi. Ubwo umugore agatangira kuba yamubwira ati: "Nari ndimo ndagira ngo amaso yawe hari ikibazo yaba yagize." Undi akamubwira ati: "Oya, amaso yagize ikibazo n'ay'umutima ndetse n'ayo mu mutwe, andi yo nta kibazo afite." Undi ariko agatangira ati: "Chéri, chéri, ni ibiki urimo uravuga? Urimo urankinisha, urimo urankinisha bébé." Ubwo ngubwo nyine agatangira kuba yakumva ukuntu umugabo amubwiye, ariko dore kwitegereza ngo arahita abona ivarisi y'umugabo, akayibazaho cyane, atangira kuba yamubwira ati: "Se ko mbona uri kumwe n'ivarisi, ugiye hehe? Waba ugiye hehe ko mbona uri kumwe n'ivarisi? Ugiye hehe chéri? Ni hehe waba ugiye?" Undi yaramubwiye ati: "Ngiye mu rugo." Byaramucanze cyane, atangira kuba yavuga ati: "Ngo iki? Mu rugo? None se mu rugo hano harenze ahangaha ni hehe? Ahangaha se ho mu rugo waba ugiye hehe? Ni hehe ugiye?" Akamubwira ati, ubwo ngubwo hari uwahise uza, atangira kuba yavuga ati: "Mr Ru." Ubwo ukamenya ko ari cya kigoryi, ya nzanga yacu ihise ihagera. Ubwo nuko nguko yahageze, yitegereje neza, atangira kuba yavuga ati: "Se ko mbona uri ahangaha uhagaze mu rugo, ninde waguhagaritse kuba wakomeza ukagenda ukarenga mu rugo? Ninde urimo uraguhagarika koko?" Unyumvire nyine umugabo ukuntu arimo araza avuga ngo: "Ninde waguhagaritse ahangaha? Ninde waguhagaritse ngo akaguhagarika kuba wakomeza kwigendera?" Ubwo agatangira kuba yakweshebura umugore, akamubwira ati: "Wowe iki ngiki kireke kigende, nta n'ikintu na kimwe kiraba kivuze. Ikireke cyangare kigende, kuko nta muntu uri buze kuba yagifata, ntabwo kireba. Kirakomeza kigende n'ibivarisi, nta muntu uri buze kumenya ahantu amuzana, nawe ubwe ntabwo ari buze kumenya ahantu aje. Ese byo, chérie?" Ubwo nyine uwo ni umugabo we n'umutima mubi, ni ibintu bye. Umugore yahise atangira kuba yamubwira ati: "Reka mbe nakubwira, uyu muntu n'uwo dukorana kuri kampani, ni assistant wanjye kuri kampani yacu, bamwita Fang Hao, niko bamwita." Undi ariko agaseka, agatangira kuba yavuga ati: "Ni assistant?" Ubwo ngubwo agatangira ne mu mutima akavuga ati: "Cyangwa ni urukundo rwe?" Ubwo undi nawe agatangira ati: "Mr. Lu, ndishimye kuba duhuye pe, ni iby'agatangaza. Wansuhuza se? Bimeze gute? Ndishimye cyane, banyita Mr. Tang, niko banyita, Tang Hao." Ubwo nyine ni uko nguko yatangiye kuba yakiperezanta, ariko agahita kweshebura umugore, amubwira ati: "Wenda umwunganizi wawe, ese ubyibuka se? Reka tujye dukora utuntu twacu twipowe gake gake." Ariko umugabo byose arimo arabireba, dore yamuzaniye ikiganza, akavuga ati: "Mvana imbere wa kigoryi we po." Undi akigarura ati: "Harya nabonye mudakunda imikino, munyihanganire, ariko nari nibagiwe ko Mr. Lu utareba, nari mbyibagiwe, unyihanganire, nari nibagiwe ko utareba, ariko nta kintu na kimwe bivuze, unyihanganire." Uwo ni umugabo nyine, ibintu byose aba yabigize imikino, ni nayo mpamvu yamutwaye n'umugore mu mikino. Ubwo umugore nawe wese atangira kuba yareba, akitegereza, agatangira kuba yamubwira ati: "Hawe we," ati: "rero reka nkwereke, reka njye kuba nakuzanira amafayiro cyangwa se amadokima. Ese ko bimeze se? Eba ugumye ahangaha, reka nkuzanire amadokima yo ku kazi, ube wagenda ntegereza ahangaha, uragenda ari uko nyazanye." Dore umugore ngo arirukanka akagenda. Umugabo nawe wese atangira kuba yavuga ati: "Yewe Lawo, Ruwo, ni Ruwo, izina ryiwe nari naryibagiwe." Ubwo niko yahise atangira kuba yavuga ati: "Ruwo, ugiye kuba wagenda, uraza kuba wabona impapuro za divorce aho ziteretse ku meza, igenda urahita uzibona." Ubwo Ruwo nawe ni uko nguko yaje gake gake, tayari yinjira mu nzu, ariko umugabo twumvisha arimo aravuga ati: "Nugera aha uraza kuba wabona impapuro za divorce." Ubwo niko umugore nawe yahageze, kwitegereza neza, dore ngo impapuro za divorce arazibona ziteretse aho. Dore ngo arazitegereza, akazireba, akazireba, akazitegereza, ariko yariyumvira, yariyumvira, ariyumvira, ahita asubira inyuma arigendera, ntiyaba akizirebye cyangwa se ngo azifungure. We yahise yikomereza arigendera, ntiyareba ziriya mpapuro. Gake arakomeza. Ubwo cya kigabo nacyo twabonye cyahawo kikirimo arimo cy'ikigoryi, dore ngo kiratangira kuba cyakegera wa mugabo, agatangira kuba yamubwira ati: "Se ubundi hari ikintu na kimwe unziho? Hari ikintu na kimwe unziho, Mr. Lu? Cyangwa mbe nakwibwira ntago nzi? Cyangwa mbe nakwibwira?" Dore umugabo umujinya, ivarisi akenda kuba yayituritsa. Undi arimo araza amwiregaho, akamubwira ati: "Hari ikintu nziho?" Undi akamubwira ati: "Hoya, nta nubwo ndimo ndamenya ibintu ushaka kuba wansobanurira pe." Agatangira kuba yakisetsa, akajya akisetsa, akisetsa, ati: "Ntago nzi." Akamubwira ati: "Ndimo ndabibona, ariko nta nubwo mfite ubwoba bwo kuba nakubwira ibiri hagati yanjye na Ruwo, ndetse nanjye ntabwo mfite ubwoba bwo kuba nabikubwira." Ati: "Uko urimo uratubona cyangwa se uko tumeze njye nawe birahambaye cyane." Ati: "Buri munsi mpora impande ye, nawe akampora impande, rero tuba tumeze nk'abana barimo barakina, twegeranye gake gake, twamatanye, tumeze nk'abarimo barabyina utuzuke. Ese uribuka ukuntu utuzuke tuba tumeze ra? Ariko ndabyumva neza, ntabwo ari bibi, urimo urabyumva nubwo utarimo urareba. Ariko ukuntu uri ikigoryi, ukuntu uri impumyi, nibyo bintu ngiye nkunda, bituma nkora ibintu byanjye uko mbyishakiye. Ruwo duhora turimo turabyina, ampereza ibyishimo, tukidagadura. Rero ndakurahiye wa mugabo we, kuba impumyi ni ikintu nge nishimira, wampaye uruhare runini kuba nidagadura ngakora ibintu byose nshaka. Nge na Ruwo ibintu byose tuba twabishyize ku rundi rwego, ibyishimo arabinkaraga." Utuntu twose ntubonera ku gihe. Urimo urabyumva gute se? Buri gihe mpora nishimye kubera we. Ngewe mpora nishimye kubera we. Ni iby'agaciro kuba mufite mu buzima bwanjye. Njye mpora nishimye. Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Ariko byose mbiterwa nawe kuba utabona." Ahubwo usise ugira ngo ikintu ngiye kuba nakubwira vuba aha ngaha bidatinze, ube witegura ko uzadutahira ubukwe, kandi ushobore kuzagira ngo ni ikirori uzaba watashye, uzaba uri mu bukwe bwanjye. Waba utashye. Umugabo akamuseka, amubwira ati: "We wakigoryi we, ibite byawe byo ni ibiki umbwira?" Yahise amukubita igipfunsi, undi yaracanganyikiwe. Ubwo umugore ni uko nguko arimo araza ngo avuye kuba yareba amadokima. Dore umugabo bamukubise urushyi. Umugore yaje avuga ati: "Hawo bigenze gute, bigenze gute?" Ubwo umugabo yahise avuga ati: "Ye baba we, baranyishe, baranyishe, muntabare, muntabare." Umugore yaje yirukanka kureba ikintu cyaba kibaye, atangira kuba mubaza ati: "Hawo ni igiki kirimo kirajya mbere? Bigenze gute? Ibi ni ibiki?" Ariko hawe yahise ahaguruka, bamukuye ibwene. Umugore yatangiye kuba yavuga ati: "Ru byaba bigenze gute? Gute ukubita hawo? Ibi ni ibiki? Waba ubitewe n'iki kugira ngo umukubite?" Ubwo umugabo nawe agatangira kuba yavuga ati: "Mbaye nta n'ikintu na kimwe mubwiye, ariko Mr. Ru ahise ankubita igipfunsi, sinzi ikintu ampoye habe na kimwe rwose." Kandi nicyo cyari kirimo kiramubwira ibigambo biterekeranye cyangwa se bidafite umutwe n'ikibuno, ariko yatangiye kuba yahimba avuga ati: "Ngewe nta n'ikintu na kimwe mubwiye, ngiye kubona ankubise igipfunsi, ariko sinzi Mr. Ru impamvu ngiye ankubise, banza ahari atanyishimiye, niyo mpamvu ahari ankubise." Umugore akabyumva, agatangira kuba yamubwira ati: "We Ru, ibi bintu ukoze byo kuba wakubita hawo ubitewe n'iki se? Kuba utamwishimiye byaguha uburenganzira bwo kuba wamukubita? Kuba utamwishimiye byaguha uburenganzira bwo kuba wamukubita? Reba ukuntu uhagaze, kandi nari nkubwiye ngo muhagararane aha ngaha. Basi kwihagarara aha ngaha niba byari bikunaniye, gute wowe wakora ibyo bintu? Ibyo bintu bitewe n'iki? Ibyo bintu bitewe n'iki?" Undi agatangira kuba yamubwira ati: "Ibyo ngibyo ngewe ntabwo namwishimiye, kugumya ndeba impande yanjye, ampagaze impande, ntabwo nabyishimiye. Rero nagombaga kuba namuhereza isomo. Yari arimo arambwira ibintu by'ubugoryi, kandi sinkeneye no kuba natinda, ngiye kuba nareba papa wanjye, ndigendeye." Tayari ubwo agiye kugenda yaramubwiye ati: "Ru, ibanza unyumve neza. Ikintu cya mbere ugomba kuba wamenya ni uko mu rugo ari ahangaha, aho urimo urajya simbizi. Ugomba kuba wamenya ko uyu nguyu uhawe ukubise, ibyo bintu bitari bukunde, ntabwo ugenda gutya." Ubwo ariko umugabo agatangira kuba yamubwira ati: "Mureke Ruwo, mureke, ngende umwunganizi wawe, mureke. Niba we yankubise n'ibyo yashakaga, kandi impumyi uba ugomba kuba wayihereza ikintu cyose ikeneye. Mureke rwose, mureke yigendere. Kuba yankubise biraza kuba byafata akanya gatoya kugira ngo haze kuba hasubirana, ariko niwihangane." Ubwo n'undi yahise atangira kuba yamubwira ati: "Gute nihangana? Yajya akubita abantu bose abonye, akabereka ko ngo ari impumyi, bikamuhesha kuba yakubita abantu bose?" Ubwo akamubwira ati: "Guhera uyu munsi aya ni amakosa yawe ukoze Ru, ugomba kuba wasaba imbabazi hawo. Gira vuba vuba umusaba imbabazi, nicyo kintu nkubwiye." Ubwo cyahawe nacyo kirimo kirareba gutyo, ikivuga ati: "Nibansaba imbabazi, nibansaba imbabazi." Ubwo undi nawe akavuga ati: "Se kubera iki namusaba imbabazi? Ndamusaba imbabazi z'iki? Namukoze iki?" Kuba undi nawe akamubwira ati: "Kuba wamukubise ntabwo biguhereza uburenganzira bwo kuba wakubita abantu bose ubonye. Iyo nta n'impamvu n'imwe ufite yo kuba wamukubita igipfunsi nk'icyo umukubise." Undi ariko akavuga ati: "Reka, ibyo ngibyo ntabwo ngenda ndimo ndabyicuza kuba namukubise, reka reka, ntabwo mbyicuza." Undi akamubwira ati: "Ru, ibyo bintu ukoze ni ibiki? Kuva na mbere ntabwo wigeze ukora bino bintu utari impumyi, noneho aho ubereye impumyi nibwo ukubita umuntu. Wowe ibi bintu urimo urakora ni ibiki? Isaba imbabazi, igira vuba vuba hawo, musaba imbabazi nonaha cyangwa se bibe byagenda nabi." Undi akamubwira ati: "Nta mpamvu." Undi akamubwira ati: "Ru, urimo uranyumva neza? Reka kuba wafunga umutwe, igira vuba vuba usaba imbabazi. Reba ukuntu umubabaje hawo, igira vuba vuba, uramubabaje cyane. Cyangwa se niba utari bumusabe imbabazi, reka mbe nakubwira ikintu uri buze kuba wakora." Undi akavuga ati: "Nabikubwiye, nta mpamvu yo kuba namusaba imbabazi. Ibyo byo urimo urashaka kuba wambwira ndakwiyamye." Ariko undi akamubwira ati: "Ru, waretse kuba wamushyiraho imbabazi, nako waretse kuba wamuhatiriza, wamuretse ko imbabazi zanjye cyangwa se kuba yampereza imbabazi, nta mpamvu. Ikirenzeho sinigeze nanarwana nawe, mureke rwose ibyo yakoraga." Niba byishimiye nta kibazo, mureka agende. Ubwo umugore nyine akamubwira ati: "Ru, umva nkubwire neza, kuba uri impumyi ntabwo biguhereza uburenganzira bwo kuba wakora bino bintu ukoze. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo winjira muri ino nzu udasabye imbabazi. Ibyo ngibyo rwose byo ni ibintu ugomba kuba wakicuza. Asaba imbabazi vuba vuba, cyangwa se nze kuba nakwereka ikintu ngukorera nudasaba imbabazi hawo nonaha." Ubwo umuhungu yaravuze ati: "Ngewe se ntabwo ndi buzimusabe imbabazi, ntazo ndi bumusabe. Ahubwo ikintu ngiye kuba nakora, reka mbe nakikubwira ikintu ngiye kuba nakora." Akamubwira ati ngewe, akamubwira ati: "Se ubundi ni ukubera icyo wakubita umuntu nta mpamvu ufite? Ibyo bintu wabikuye he? Wabikuye he, Ru? Nge nkuzi utakora ibi bintu, uri umuntu ugira ubwoba, wita ku bantu, utari waba impumyi. Noneho ubereye impumyi, ni gute wakitwara gutya imyaka yose ishize ukifuza kuba wateza ibibazo nk'ibi ngibi? Ibyo bintu bitewe n'iki? Ubitewe n'iki?" Ariko umukobwa yatangiye kuba yamubwira ati: "Nutaza kuba wajya hasi ngo umusabe imbabazi, ndakubwiza ukuri ko utari buze kuba wataha muri ino nzu. Ugomba kuba wagenda, nta mpamvu yo kuba wakinjira muri ino nzu." Umugabo yaravuze ati: "Ibyo gusa ni ibintu toto byoroshye nko kunywa amazi. Ngenda ahitamo kugendaho kugira ngo nsabe imbabazi, ndagenda." Ubwo umugore byaramucanze, biramushobera, dore kubona umugabo we yigenderaho gusaba imbabazi. Nuko nguko yagiye, atangira kuba yavuga ati: Ngo iki? Ibi bintu ni ibiki?" Ubwo bose bararebye, barareba, ariko umugabo we arabyishimiye kuba uyu nguyu yagenda, nta gitangaza cyaba gihari. Undi nawe nuko nguko yagiye, ahita atangira kuba yavuga ati: "Tang Luwo," ati: "ndagira ngo ube wabimenya, ubu ngubu byose birarangiye. Inyuma na nyuma turangizanyije ibyacu, nta handi tuzongera kuba twahurira. Njye ndagiye." Ubwo wowe byamucanze, atangira kuba yakibaza ati: "Se uyu nguyu ni ibiki arimo arakora? Arakeka ko hari ahantu ari buze kuba yajya atareba? Ni ukubera iki agiye gute? Arakeka ko hari ahantu yaza kuba yajya akagenda nta hantu na hamwe azi, atanareba?" Ubwo nyine umugabo bazi ko atareba, kandi umugabo ni muryerye, arareba cyane, arareba. Dore tayari ukamenya ko baje kuba bamutegereza ab'iwabo, baje kuba bamureba. Nuko nguko baba bahagaze bamutegereje, ukamenya ko ava mu muryango ufite ubwatsi cyangwa se ipinda cyangwa se amafaranga. Amafaranga yo barayafite menshi cyane. Ubwo bose bakunama, bagatangira ati: "Yewe, yewe, yewe, yewe!" Bose bakunama, batangira kuba bamusuhuza, bamubwira ati: "Hello, hello, hello, hello!" Ubwo bose bakamusuhuza, bamubwira ati: "Young master," ati: "papa wawe yari yatubwiye ngo tuze kuba twakujyana mu rugo, niko yari yatubwiye." Undi nta bintu byinshi avuga, usibye kuba yanashyira n'ivarisi aho ngaho akayiterekaho, abandi bakamenya ibyo avuze nubwo nta kintu avuze. Agitera urutambwe, abandi bakamenya ko ari ugufungura urugi, nta n'ikintu na kimwe aravuga. Tayari bagahita bafungura vuba vuba, nawe akinjirira, abandi bakava mu nzira birukanka ati: "Mutambuke, mutambuke, natwe twagiye, twagiye." Gake gakeya. Ariko reka tube twagasoreza ahangaha. Nkubwira ati: se ino nkuru uyibonye gute? Tuyikomeze cyangwa tuyireke? Ikindi kintu kirenzeho, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Nusanga utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire uko ino video wayibonye. Iramutse yagushimishe, ntibagirwe kuba wakora kuri like.